turi kureba Amasoh kiri igice cya 52 turi kuri YouTube channel twa filime mvugo. Sasa uyu ubwo mu kanya gato twa turi mu ishyamba nahanga twari turi muri iryo shyamba ko kanya uyu mukobwa yitatangira kwibuka ibyo yabonye kuri uyu musore uko yuri umunara hakunino akuriye adafashe nta migozi mufashe atangira kubona ko uyu musore katari shyashya. None duhita tugaruka muri urugo uyu ngo yari kwabwira ati numvishe uramukazana uramukazana w'igini yarari kurira cyane ati vuga ko bari gusubiranamo. Aba bakomeza ko excuse me. Oh damn. Akomeza ko ati ibyo ngibyo byabari byiza Chantal we. Uyu nawe Avinash aravuga ati yego nimba kuko bari gusubiranamo wumvishe ya Diana ari gukubita Lubi bira bintu byabari byiza. Nimba bari gusubiranamo iki nicyo gihe cyacu ngo natwe dutangire tubafatirane kuko ubu ngubu nabo ntibari kumvikana neza. Ako kanya baravuga ati nitwe mwavugaga ako kanya hari uwayisuza sasa. Uyu aravuga ati umva abumva karimbo ko wa mugora ajya ririmba abayirebye irimo amajwi muza karimbo uramuroze yagiye kuza ajya atera ngo sinzi ukuntu ajya ngatera nyina ko karirimbo uyu Chantal ati mufunga amatwi yanyu uyu mugina ari kurimbira ndimbo kugira ngo agerageze kubakontorora ati iyo ndimbo niba ajya mu mitwe yanyu arabakontorora. Aravuga ati muhumure ntago ari mwebwe uyu munsi ngambiri atugambira iki. Aravuga ati nanje kubera iki kirori nje kubera iki gitaramo ndi kugira dutaramane mugabo Vedashiri ari we bari kwita Ashuku ajya yitwa Shankar ati yewe niko uje kutwereka iki kirori ahitagira gucya avana igitambara ahita bereka Vedashiri ko yamugize ikibumbano yamugize nawe ibuye ndagira ukuri kirebe aba barikanze gatoya ntago bishoboka mukaza bamwita mukazana abangaba twe tukumva nyine umugabo bari kumwita Vedashiri. Sasa uyu aravuga ati sinabwe ngo turakora ikirori si uyu mugore rero bahita tugara mu ishyamba. Uyavuga ati Puriya ntago ndi hano kugira ngo nkubabaze ndi hano kugira ngo ngutware mu rugo mama wanjye yakurumye kandi mama wanjye ameze nabi. Uyatangira kwibuka disi aratangira kwibuka uko bamusoye mwa rugo atangiye kuka uyu musore nawe atangira kwibuka na kuyu mukobwa yibuka uyu musore ko yamubonye ameze nk'igini ko sheri wari ko yamubwiye cyakigoye cyane Namani yibuka ko ni nyirakuru Namani yamubwiye ngo nyirakuru ngo yaragiye kwicwa n'ura musore. Sasa uyaravuga ati guma kure yanjye ndavuze guma kure yanjye ntunyegere. Aravuga ati ariko nta kibazo ntago nje kubana gutesha umutwe ndetse icyo ngushakira ntago ari bibi ni byiza nuko rero. Aravuga ati umva ibyo byiza bye byigumanire umva hanci ntunyegere. Bibutse uyu mukobwa ari icyuma ajya agendana yahise avuga ati wibuke ko mfite icyuma bitaza kugenda nabi. Aravuga ati base nubwo napfa ariko nkapfira mu biganza byawe nta kibazo ibyo ntacyo bimbwiye. Hanyuma uyu mukobwa ahita avana cya cyuma aravuga ati koko se wiyemeye kubyipevera ati cyane rwose ati umva nutera intambwe imwe. Uyu mukobwa twaramubonye yagiye gukora ubukwe cya cyuma barakimwaka nimba akibye abapasiteri gute nanjye numvaze bega umwade perikazi ati iki cyuma mama yarakimaye ngo nzagenda kigendana gishobora kuzamfasha kurwanya babisha. Aravuga ati umva ngenda gerageza kukwegera. Baramubwira ati anci subira inyuma. Anci ntiyabyumva. Anci akamubwira ati iki cyuma cyakugiraho ingaruka wigerageza kunyegera. Anci ntiyabyumva. Aravuga ati imje kugutwara wa mukobwa yitetera icyuma twasize ateye icyuma kumbe icyuma mu nda ya Anci cya cyuma neza mu nda ya Anci ndagira ukurikira urebe Anci ntumbaze ngo ni ibiki Anci iwe biraraburije icyuma twasize baragiteye umurozikazi cyangwa se igini biza kurangira ricitse urutege ndetse iki cyuma bagiteye Anci mu nda biragenda bite biraherera he. Uyu nguyu rero nibwo yakomeje kuvuga ngo ati umva mukobwa we intego yanyinje kugutwara ese Puriya ntabwo unyizera Puriya uri gutekereza nje kukugira nabi biramucanga sasa ariko ne nagameze neza afite cya cyuma akicumutura akivanamo ahita yivanamo cya cyuma ndagira ukurikira urebe batwereka kuna bane ko ati yumana we Vedashiri mukaza madamu sheri rukunda rwanjye hani wanjye. Sasa Vedashiri nawe yaraburije Vedashiri ku ruhande yaraburije bambwira akavuga ati Vedashiri wagukoze ibingi nago ndamureka bamahoro basi se urukunyumva uyishatira bwati urukuvuga ngo urukunyumva gahita birindira amaso bisobana ko ibyo turi gukora byose kari kutwumva aracyari muzima. Aravuga ati yego rwose aracyari muzima ariko kugira ngo agaruke ibintu biraza guterwa namwe ubwo mwe muraza guhitamo icyo tuza gukora ngo ni igiki. Uyaravuga ati umva ngubwire wa muginiwe ahita afata wa murozikazi ahita atangira kumuniga. Bibutse ngo uyu murozikazi ngo yaramukatiye ngo bare bagiye ngo kubana uyu mugabo Shankar ahita mukatira biza kurangira murozikazi yishimbushije muri umuna wa Shankar n'uyu muri kureba w'umupolisi nyine Avinash ariwe muri duru babyaranye Anci. None uyu nguyu nibwo akomeje kwatereka nicu murozikazi ati numwice se umugore wakabura umuntu uzamuvana mwara amarozikazi agakomeza kuyuka ibumbano burundu. Ngaravuga ati ndavuze ngo umugore wanjye muvane mwakira kibumbano muvane mwayirabuye ndavuze muvanemo kabiri gatatu. Uyaravuga tereka reka Avinash unako Shankar akajya kwataka bakamuza toya
uyu aravuga ati ntago nabyihanganira, sinatuma mbona umugore wanjye ameze gutya. Wa murozikazi cyangwa se rya jini rya demoni Diana akomeza kubyinira mbega ku rukoma, ari kubidogaho, ari kubirata hejuru, batugarura mu ishyamba. Nanone nako mbagaruye mu ishyamba, mwe uri aho ngaho. Sasa uyu nguyu ari gukomeza kubwira Puriya ati Puriya, ibyo ndi kukubwira ni ukuri, reka tujyane. Ati anci winyegera ibintu bitaza kukubana bibi. Sasa hakurino uko uyu mukobwa bari kugerageza kumwegera, niko nacyo kimenyetso cy'ibigirwamana kiri kugerageza kwaka gake kiri ku rutugu rwe. Ndagira ukuri kirebe. Sasa nyamukobwa bahise avuga ngo hagarara, ibiti bihita biza byitambika wa musore wacu. Ibiti uyu mukobwa ne turabibiza afite imbaraga, ibiti byatangiye kuza byitambika uyu musore, bihita bitangira kwitambika uyu musore. Uyaravuga atayaya ibise kandi byo ni bikimwe kagira imana amwe. Sasa uko ari kuvuga amagambo bahita twereka uyu mukobwa Puriya nanone we ikimuraje inshinga. Uyu musore sasa ahitavamo yerekuvuga ngo rwose ngo ndamutsiritse ngo aragiye burundu. Wa musore ahita yikuraho bya byatsi na ya mashami y'ibiti ahita byikuramo. Aravuga ati Puriya ngwino tugende. Cyakijwe ajya avuga iyo ahindutse dore cyakijwe. Buriya amagini ngo nta gini igira ijwi ryiza, ariko ngo arabo bumva ngo umukobwa w'igini ngo afite ngo akajwi, sinzi wenda wabona mwe mufite inarariteresa amagini, ibyo ntago mbizi. Aravuga ati Puriya ugomba kuza tukajyana. Puriya aravuga ati nawe turajyana. Puriya akibuka ko uyu musore katari umuntu usanzwe, yibuka uko yaguye hasi cyangwa se ko akandaga imodoka zigatigita. Aravuga ati uyu musore yananyica uyu musore yananyica. None uyu musore akomeza ko ati ngwino tujyane, ntago ari ikibi ngushakira. Ako kanya Puriya yese agwa igihumure ataragwa hasi. Wa musore anca yiruka ahita muramira. Sasa aza muramira, ndagira ukurikira urebe. Aravuga ati Puriya mu gihe uri kumwe nanjye urarinzwe kandi uratekanye. Ati uratekanye humura. None bahita twereka muri iryo shyamba tuhavuye. Sasa uyu nguyu nubwo ari kuvuga ati byibuze njye kukujyana mama wanjye, basi mama wanjye araza ko atuje, kumbe dore nyina yabaye ikibumbano. Aho kandi turwamagara ndati ni anca, ariko nimero ye ntagira gucamo. Ati komana uriya mwana anca n'ubu nimero ye ntagira gucamo, atongera uyikompoze cyangwa se uyicishemo turebe. Sasa uyaje kure umugore we aravuga ati madamu ntago natuma ibi byose biba. Abwira Vinashi ati Vinashi tugomba gushaka icyo twakora. Vinashi aramubwira ati ariko tweka kanya ntacyo twakora. Ati turagifite icyo twakora, ahubwo nuko tutashaka kugira nkaho ari icyo dushaka gukora. Uyu aravuga ati none se uratekereza ari iki twakora? Aravuga ati ariko none se turakomeza kureka abarozi bakomeze kutumenyera gutya? Ati nta mbaraga zo kurwana amagini dufite, ariko basi dukora umupango, kuko sinakwihangana kubona isheri wanjye umugore nakoye, umugore nikundiye ari kuncika muri ubu buryo. Ibi nanjye sinabyibabarira. Ahubwo turazi n'ikindi, ngiye kwata kuri amurozikazi. Yibuka ko bari kumwataka mbere hari amazi yera yo muri ganga yo mu mugezi wa ganga bamumenyeho. Uyu nawe yibukazana hakuna amazi yera. Araza ahita avuga ati umva Diana gumaho ngaho. Diana ahita abona bazanye amazi yera. Yibuka ukuntu amazi nawe bayamukubisa agatwi agashya, agakuna ahita afungura agacupa k'amazi. Abandi baramubwira atoya ayo mazi yamumenaho. N'uyu Diana avuga ati witinyuka ngo ukore ikosa, kuko igihano naguhereza ntago washobora kuba wakiresista cyangwa se ngo ukihanganire ubashe kuba abana nacyo. Wikora ikosa ngo umena ayo mazi ya ganga. Uyu aravuga ati ndarahiye imbere y'urukundo nkunda umugore wanjye, ndaza nawe gutuma upfa no kugira ngo umugore wanjye agume kuriya. Bakambwira ati umva wareka kutazi iby'umurozi ashobora kuba dukorera iyi gene diamond. Aravuga ati oya umugore wa turagusabye n'ukuri kw'Imana tubabarire rwose Shankari, tubabarire byose birangira. Bakamubwira ati Shankari wikora ibyo bintu uhubutse cyangwa se nk'umujinya ugukoresha, kuko ushobora guhita ubona vedashira bigendemo cyangwa natwe tukabigenderamo. Aravuga ati uko byagenda ko ariko kose uyu murozikazi sinamwihanganira. Ati ngiye kukumena amazi yera urahita ushya ukongoke. Aravuga ati wikora iryo kosa utaza kwicuza, nutinyuka ntago ndakubabarira nanjye. Aravuga ati okay katurebe imbwa n'umugabo. Sasa wa mugabo ahita afata amazi yera ari mu gacupa ahita yamumenaho. Bakimara kuyamumenaho wa murozikazi cyangwa se rya demon yita ryunama amazi aca hejuru. Aha kandi yose yacibuyeho icyarimwe. Dore amazi hejuru, ndagira ukurikira urebe. Uyu sasa zimwumiyeho ahita ahindura amaso. Aravuga ati aha sasa rero harabaye ntihakabe. Ahita agira cya avana wa musatsi we ahita amutesha na ka gacupa atazongera kubumiramo amazi yera. Aravuga ati sinagoye gasaponi wabyumva. Aravuga ati okay sano no reka nanjye ibintu mbikore mu buryo bwanjye. Wa murozikazi ahita azamuka hejuru ahita afata vedashiri. Mbibutse gutya vedashiri ameze nk'ikibumbano, urabona ya nkono cyangwa se okay mufate kura mujya mureba imbabura, hari ahantu nyine ziba zikoze mu biboro by'ibumba, nawe ameze nk'ikibumbano uburyo umwe cyangwa se ubundi runaka. None arangije ati rero ati si washaka ko umugore wawe mureka ari wenyine. Ati rero ubu ngo turi kugana azamuka hejuru kuri etaje, abandi bari hasi muri saramanje. Sasa aravuga ati reka ndeke uyu mugore noneho turebe bisa kwa byakurikira. Baravuga ati oya wave.
baravuga ati utaza kumwica. Batwereka hakuno hari abandi bari gusenga, bari kunyura mu muhanda mu masengesho. Abahindi urabizi bahora mu migenzo yabo. Sasa batwereka uyu nguyu nawe ntihari kunyura, aravuga ati bari abantu nta kuntu nabakunyuramo, bashobora gutekereza ko nshobora kuba nagushimuse, ahubwo ndaza gukora iki? Ndagira ukurikira ibi. Agakobwa kamusinziriye mu biganza, arakomeza ko ati Puriya, iteka nzahora ndi kumwe nawe, mu ibihe byose nzaba ndi kumwe nawe, ibihe byose uko bizatugora nzaba ndi kumwe nawe. Aragafatishira agashira mu mugongo, aragashayika, aragaheka. Sasa kagakobwa baragaheka, batwereka muri rwego koko ba anci. Sasa bibutse hahiye, uyarabwa atereka murekure, noneho yikubita hasi arahita ameneka nibumba. Baravuga atoya turakwinginze turatakambye rwose tubabarire, ibi byose bitewe n'umujinya kubite kuko akunda umugore we. Baravuga ati ngakunda umugore, baravuga ati yego rwose ayo bitewe n'umujinya. Sasa Vedashiri hano we nago yavuga ni ikibumbano. Sasa yakomeza kuvuga ati umva nabasabye akiri kare ni mwanyumva, ati ro mugomba kwakira urwaje. Uyarabwa ati amakosa ndayemeye, ndetse n'ikimenyimenyi ahita namupfukamira, arapfukama hasi. Arabwa ati ibuka kuva kera nge nawe tugiteretana. Uyu mugabo yaramukatiye ati nibwo bwa mbere napfukamira umukobwa, ndakwinginze nibwo napfukamira umugore, ndakwinginzire ku buzima bw'umugore wanjye, basi none twara ubuzima bwanjye kugira twara ubuzima bw'umugore wanjye. Uyarabwa ati hey kumva urukundo naho ngaho rwageze kuryo wamwitangira ukanamupfira. Vedashire kubireba nubwo atashobora kuba yavuga. Sasa ndagira ukurikira ibi. Abandi baravuga ati umva ntago ibi nabyangana. Akomeza ko ati ntago nabyanganira. Rero mwagerageje kumenyera kandi ntabaye igihano mwazongera mukamenyera, nimba agiye kubafata ikiri gihano simbizi. Batwereka kuno pasiteri ari kumwe na wa mugabo uhiga. Aravuga ati none biraza kugenda bite? Uyu ni papa Puriya na kagakobwa ka Savi. Aravuga ati umva urazi n'ikindi, aya magiri tumaze kubona ko amaze kuba yakwirakwira muri uyu mujyi wacu, kandi buriye ko tuyikomeza kuyabembereza n'ubundi yakomeza kwataka abandi bantu. Pasiteri ati nanjye ibyo nibyo nakubwiraga, none uraza kubikora gute? Sasa yibuka amagambo bamubwira ko ati imiryango y'inzirakarengane myinshi biri kubigorerwamo. Uyu niyo magambo yise abwira pasiteri, ko kugira inzirakarengane zikomeze kubigorerwamo reka tubanze twareba niki gituma mbega imbaraga z'abaye zari amagine kuva. Ati amagine afite ahantu ari kunyura mu mwobo cyangwa se amarembo afungura ikuzimu, amarembo ahuza isi turimo n'ikuzimu ni hari kunyura. Ati amarembo rero tugomba kuba twafunga. Ati amarembo se twafunga gute? Aravuga ati ahangana ni amarembo y'amagine ashobora kuba yakwinjirira. Kumbe dore hakuno hari umwobo, kandi uyu mwobo mo hasi turabona harimo ibintu bimeze nk'amazi. Nimba ari amazi, nimba ari igitega, nimba ari iki simbizi. Sasa ndagira ukurikira ibi. Ugerabuza ati uravuga ngo aya niyo marembo amagine kunyura amati cyane rwose birashoboka 75%. Ati none se tujye kwataka tuhanze dufunga amarembo yari amagine tuyakubita burahaza kunyura. Ati turakora iki? Aravuga ati mfite ukuntu ndaza kuyikora, ababaruzika tubanze tubafungirane cyangwa se amagine tuyafungirane nandi ataza kutwataka bikiri maguru mashya. Ati ariko dukeneye imbaraga zifunga kuno n'intwaro zidufasha kwafunga. Izo ntwaro nize baraza gufungisha hariya. Vedashira agiye gupfa cyangwa uramurozi kazagiye gufata we mwanzuro. Ndaje dukomeze mu bindi bice biri imbere.